Ubwo naherutse hano sinzi ukuntu byancitse, ndababwira. Kanangire mbihanganisha mu kubura umubyeyi wacu Pasiteri Theogene, nk'uko muri kubona iri tangazo ribahamagarira kuza gutaramana natwe hano kuri ADEPR Nyarugenge. Nk'uko mubizi, nk'uko nakomeje kugenda mbagezaho gahunda zose, uyu munsi, kuri uyu munsi wa kabiri, ni ijoro ryo gutaramira uyu mubyeyi wacu twakunze turi benshi, kandi umubyeyi wigishije benshi, benshi bagakizwa kubwe, bakava mu biyobyabwenge bakaza mu nzira nziza. Abo yigishije nabo bakaba ari abavugabutumwa bakomeye cyane. Ese wowe nimba uri bubone umwanya, nawe uze kunyarukira uhagere aho uri hose, wifatanye natwe, muze dufate bano bana basigaye ndetse n'umuryango we wose, tubafate mu mugongo, tubatabare nk'uko Abanyarwanda dutabarana. Muze tubereke urukundo kandi tubabe hafi. Ejo uba umeze neza, ejo ukaba umeze nabi, mu buzima bibaho kandi isi niko yubakitse. Muze tuherekeze umubyeyi wacu. Gahunda zose uri kurizibona muri iri tangazo bashyize hanze, umuryango we wose ndetse n'abandi ba hafi. Nanjye nkaba ndicishije hano kuri Butu TV kugira ngo mubashe kurireba, munarisharingira abantu bose kugira ngo tuze kwifatanya nabo. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibahe umugisha mu guhora hafi umuryango wa Pasiteri Theogene mwamenye ku izina ry'Inzahukire. Muze dutabare bano bana basigaye ndetse n'uyu mubyeyi wasigaye muri aba bana. Murakoze cyane. Ubwo naherutse hano sinzi ukuntu byancitse, ndababwira ngo ngiye gukorera catégorie y'ikamyo ya C yo gutwara Cyahombo. Ejo narayitsindiye, ubu yiyongereye. Hano barambaje ngo: "Ariko pasiteri, iyo catégorie ushaka ni iki?" Ndababwira ati: "Hari igihe muri ambasade y'Abanyamerika haza ibikamyo, bagashaka abashoferi batiba amavuta n'amapine, nkahita ngitsindira. Batuma ibyangombwa by'ubuhamya bw'ubukristo, nanjye nkajyana icy'ubupasiteri." Ariko hareruya badisi, kandi si n'ibyo, njye hari ikiri kubintera. Umurimo wanjye ni ukuvuga ubutumwa, ariko hari ikibintera. Data yari afite catégorie zose kuva kuri A kugera kuri E zose. Nanjye ndashaka ko aho aruhukiye, aho yibereye, aho aruhukiye, aho umubiri we wibereye, azajya avuga ngo: "Nasize umugabo, umuhungu wanjye ntiyabaye iki." Izina rya Nkurayija Toneste Gasongo ntirizigere rigira gute gusa. Ubu hagiyeho n'indi, n'ejo bundi nzahita niyandikisha nshyireho indi. Imana yampaye kumenya kubitwara, ni nayo izampa n'ubushobozi bwo kubyishyura, nkazirundaho zikabaho. Ajya avuga ati: "Mfite B, mfite C, mfite D, mfite E, mfite K." Erega byose byica abazimu. Ajya mbwira viye ko ariyo namurekeye. Aha ntayo naje. Mushumba, haguruka udushimire Yera yimuye imisozi mu izina rya Yesu.